nsezeranya kuzitaho. Ni ukuri nzitaho, ni ukuri. Nta wundi uzakwinjira. Uzicunga nta wundi muntu uzakwinjira. Ntawe nzajya nirirwa nta na kimwe. Ni iminsi itatu yonyine. Icyo ni ikikuze kandi ni icyo muzageze ikeje muri byo. Reka nshaka kubihungira wasitara zinyica rwose. Ukamugurira ebyiri akagukopa izindi ebyiri. Yego yego. Ntabwo se mpamuri se! Ndi kumedita ndeba ukuntu nzasohoka muri iki gihome. Ariko mbona ari hatari, mbona bitoroshye. Usohoka! Ariko amaherezo njye nzavamo hano. Kandi nzavamo neza. Zabwe. Ikubwe. Nzana inzoga? Ntakiye ari inzoga. Ubona? Ntakore n'imwe irimo. Ni zero. Zikore zero zero we. Ntabwo urufunguzo sinzi aho bashyize. Ni ugufungura kizima. Yesu. Ngiye guhita umenyekana ngo. Nyamara ni inzoga. Ntabwo ari inzoga. Njye nibwo nayibonaho. Ubwo niri kuvuga cyangwa ngo ni urwagwa. Ngize ngiye kongera umusinzi. Mwahita ngo iki? Ibyo mwahita ngo iki ko nanjye mbibonye hariya. Ku maritona? Ariko byo rero nta bantu batanywa n'inzoga. Kajya bagashyira ahantu bagati ntihagire ugucishamo ijisho. Basohokanye n'abasinzi. Kwa kundi usohoka bakanga kugura fanta. Ubona kunywa inzoga reka kube nta bintu byo kunywa inzoga. Twite. Mize neza. Yaba cyatekereza usore kuvuga kuri mama wawe ariko ubu yasindi kwibaza ukuntu mama washobora gutinyuka kujugunya hariya akigendera tu. Muri ya byatsi noneho niba harimo n'amasusa. Imyenda yisimuramo. Nari mfite ubwoba ko inzoka ziri bundye. Ababyeyi nta n'impuhwe bagira. Ikintu gihari rero ni kimwe. Ubu ibintu byose byahindutse. Sibyo? Ntabwo nshaka ureke ibintu tubinyanemo ariko nuzongera gutekereza ikintu cyo gukuramo inda y'umwana. Inda yanjye nyine ugiye kubireka. Sibyo? Nanabitekereje ahita numva nsaze pe. Akubuze uko ushobora gukuramo inda y'umwana ugahita ubura urubyaro noneho ibaze. Ibaze waragize amahirwe ukaba wowe ndavuga ati nayo ukaba ufite umwana ukanambura. Wumvise ikintu? Yego. Kandi bijyaho kenshi. Ugasanga Imana yari yarakugeneye umwana umwe nyine ukamukuramo. Njyewe nkunda abana buriya niyo akoteye febure yanjye. Gusa ikintu ngiye kukubwira cyo inzira tugiye gutangira ntabwo yoroshye na gatoya. Ngiye kujya gushaka ahantu nakura inzu kuko ntabwo twakomeza kubana hano na sista. Wenda hano dushobora kuhaba nk'iminsi ibiri itatu ariko ngiye kugomba gushaka inzu tukajya mu nzu nyine tugatangira ubuzima n'abandi bose.
gusa ntabwo byoroshye. Gusa ntabwo byoroshye. Utazongera gutekereza ikintu cyo gukuramo iyo nda. Najya nk'uko nabigusezeranyije. Nta yindi mikino nta n'ukundi gutekereza. Ndakora ibishoboka byose, si byo? Kumva ntanatuje. Ubwo rero usigara wiyiteho. Nimenye ko narimo ibindi ngiye kujya kureba umuco wanjye. Mana ujye umenye ibintu by'amazu nyine ya makeya. Ubwo nanjye nshakishije ngo nakwicara. Mu rugamba ubu twaratangiye. Ariko byose nyine ndabikorera abaye n'umwana wacu, si yo? Good, thank you. Ni ukuri biranshimishije. Nari nzi ko wanyanze burundu. None natekerezaga ukuntu nk'ibibazo se umuntu ndamutwitiye nta nubwo abyitayeho, nta nubwo yitaye ku mwana. Nyine nkumva ndihebye tu. Nareba uburyo mu rugo bamfashe. Nakureba nawe ukuntu uri kumwe na Tracy. Ibyo tubyeke. Si ibyo buriya pasiti igendeza ni ibintu bibi cyane. Iyo umuntu atanabitekereza ejo hashize. Oya, gusa nyine ubu ndishimye basi byibura ko ufashe umwanzuro muzima. Sista nazo ubwo umubwira ko njyana hirya nahita ngaruka. Gusa mfite ubwoba. Nta mpamvu yo kugira ubwoba ariko. Genda wizi sista aranyumva, aranshyigikira mu bintu byose, araza kunyumva tuwe tuza. Siko nkanze. Umeze nk'umuntu wari uri kure cyane. Aho agatotsi kari kamfashe. Ndese sheri wanjye, bite ufite ikihe kibazo? Nuko nicaye hano agatotsi kakamfata, nta kibazo kindi mfite kidasanzwe. Nta bibazo bihari. Maze umwanya nkwitegereza ariko. Ufite ikibazo. Nk'icyo gihe nakimara nk'umugabo keza. Nta kibazo rwose. Nakimara nk'umugabo ariko bifata nk'ibyoroshye, nta kibazo. Ariko sho, njye hari ikintu umajije kurambirwa. Ndarambiwe. Kwihangana kwanjye kurarangiye. Ni gute nzajya mbona umeze nk'umuntu ufite ibibazo nakubaza ukansubiza gutyo buri gihe? Ntabwo ndi umugore wawe? Ese urankunda? Iki kibazo nyikubajije bwa kangahe? Urankunda? Kuki umbaza icyo kibazo kandi ukunda kukimbaza kenshi? Niba ndi umugore wawe ukaba mu bibazo ukabimisha, si ubwa mbere, si ubwa kabiri, si ubwa gatatu nkubajije iki kibazo. Ariko uba ushaka kubirenzaho, ukamera nk'aho nta kintu ushaka kumbwira. Tugomba gusangira ibibazo n'umunezero, ibyiza n'ibibi. Ariko se koko urinda kumbaza icyo kibazo uwumbaye ntagukunda? Twaba turi kumwe aha ngaha. Uzi amazu twasize meza, tukaza kuba hano. Ubwo mbaye ntagukunda koko, nakabaye twakabaye turi kumwe aha ngaha. Mbabara, icyo kibazo ntuzongere kukimbaza. Okay. Ubwo nkunda rero, reka nitonde nkuze. Ngaho mbwira, ufite ikihe kibazo? Basi se ni mama Scott? Ni mama Scott urimo uraguteza ibibazo byose? Shu, mbwira. Mu by'ukuri, ikibazo kirahari. Iki ntabwo ari igihe cyiza cyo kubikubwira. Ari igihe kizagera nkikubwire. Gusa mu buzima ibibazo bibaho, ariko hakaba n'ibisubizo. Ndagusabye rero, bifate nk'ibyoroshye.
nimbona byandeze cyane ibi gisubizo nzakugisha inama ariko ntabwo ari ngombwa ko nkubwira cyane ko hari ibibazo nashaka gushyiramo binde bangira ubwanjye n'imikemurire yabyo sibyo uri kumva byibura ni ahangaha okay ndakumva nyine ubwo wemeye ko hari ikibazo ariko wibuke neza ko wansezeranyije ko nka papa w'umwana wanjye tugomba gusangira ibyishimo tugasangira n'ibibazo njye nta kibazo mfite kuba wambwira ikibazo ufite nimba hari ikintu nagufasha basi se n'ibibazo bya kampani oya ariko nabibonye nshiri wanjye ni mama sikote si mama sikote ni mama sikote uri kugutera ibibazo byose basigira wihutishe divorce mutandukane aka kajagari arimo araguteza akave mu nzira si byo sho muraho muraho neza muraho umuntu se uje wirakaje koko iki se koko iki mama chati koko niyo kunye ndarika kugasaze kumuhinga kugahinga hose nase ndakwandarika gute nyine mbwira nose kuri kunyicisha amastiko nicyo utazi nicyo utazi hari ikintu umva utazi ngiye wenda ikintu nzi nuko urabizi ko nabiguhamagaye no kuri telefone mbikubwira ndakubwira ngo ndashaka kuzamo amafaranga yanjye kubera kuri ya mupfumu wanjye nyuma ntago ari we ni umuntu waturiye amafaranga kandi warambwiye ngo uramuzi neza waturiye amafaranga noneho utangiye kuvuga ngo yatu yaturiye amafaranga ariko ku musozi ntabwo ugenda uvuga ngo yaturiye amafaranga ugenda uvuga ngo njye nakuriye amafaranga njye nakurangiye umuvuzi umwana wawe mufata nk'umwana wanjye mbabazwa n'agahinda yari aduteye kurangira umuvuzi ntiwijyanyeyo none nagambanye nawe se njyana amafaranga nayajyanye muri botike yanjye cyangwa nayajyanye iwanjye none se ndabizerega ubumenye ko ari we wamundangiye njyewe nanjye buriya kubera umutima mubi nari mfite kubera igikomere nanjye nari mfite erega uzi ibintu byambayeho ngize gutya mba ndagiye nari mvuye hera nari mvuye ku gasoko nzamutse ruguru ku gasantere mure na keza aragenda gutya aragenda akimona barahagaze ndebye mbona ntanda afite arambwira tumva narabyaye kandi namenye ko ari wowe sigaje kuzamenya neza ko ari wowe ubundi nzakwereke nange ibintu nzagukorera urumva ati warandose ariko nta kintu byafashe narabyaye ubu mfite umwana ameze neza wandebye aragira gutya amabuno arayazunguza ati usibye ko ndashaka kugira ngo nzamenye neza umupfumu nange wanjye yambwiye izina ambwira izina urumva yuko ibintu byose byafashe ubusa uribuka njye iwabo njya kwiba ikanzu uribuka mumeneramo ibintu yari yampaye narangiza nkaza amafaranga nkamuterura nkamuhereza amafaranga yanjye arenga 30,000 namuhereje ariko mama chati ndakumva pe ndetse ndakumva ehe habwo biguha uburenganzira bwo kwirengagiza ubushuti twari dufitanye munye ndareke ku musozi nyine rega no kubera agahinda nari mfite rega nari mfite utansanze kuki utanyegereye kuki naje kuri botike ndakubura ubundi mpasanga umugabo nari ndongera ndamubaza ari hehe ndavuga basi uzi kumubwira mpamagare ntiwampamagara uricicikira ndakubura ahantu hose nkaguhamagara ku musozi ndi gitaramo amafaranga yawe none se uretse uriya mugore ko ari uko ateranya uriya winuzaho kwa Karekezi ko ariwe twaganiriye nkamubwira nti erega naringiye kumwishyuza amafaranga yanjye hari umuntu wandangiye andangira umuvuzi ngiye nsanga ntanubwo ari nabyo nibyo yamvuye ntago ari byo niwe twaganiriye ko ntago navuze ko ari wowe hanyuma rero urusisiro rwose ruri kumvuga iki wowe urabizi neza ku bijyanye umupfumu niba ari n'umupfumu niba ari n'umuvuzi ariko niwe wamundangiye kumukurangira se bisobanuye ko amafaranga njye nawe ntabwo ubwanjye nakongereye hangahe nyine wanyongereye 10,000 30 abaye 10 nyine ari kumenye ko buriya mupfumu yaranatubeshye rwose kuko umuntu yarabyaye umuntu yamuhere imiti yaduhaye nta kintu yamutwaye ari aho ngaho ikanzu ye ntabwo iri hariya ntabwo imanitse hariya aho bari barambwiye ngo nzayimanike ahubwo nzagenda nyuma nurengende nyimusubize yego nanjye sinabihakanye ndetse ndabyumva ariko warambabaje ubimenye neza ko wambabaje aho mbabarira basi aho mbabarira nyine
ubu se niyo mpamvu ejo nagutumyeho akantu ko kunywa ukakanyima ukabwira umuntu ngo ngende umubwire ngo ndiyangiye ubwo noneho nawe nta n'isoni se wari ufite kuvuga ngo ndiyangiye ariko rwose agahinda gashira hejuru y'intimba wanteye nge mfata ibibazo byawe mbigira ibyanjye none se nge ko ntaje ngo mbibwire umugabo wawe noneho nange nzase mbimubwire se noneho nzase mwishyuze nange 30 yanjye mubwire ngo nawe wongeye ha yandi 30 wavanye muri boutique none se iyaba ari uku guteranya manaje nkabibwira umugabo wanjye umugabo wawe nkamubwiye nti ndashaka amafaranga yanjye yanjyanye mu bapfumu tekereza ko uyu mugabo wawe amenye ko wagiye mu bapfumu nawe none se narabivuze kandi nge navugaga umuganga ntabwo nigeze mvuga umupfumu ariko mbabarira nyine dusubirane urukundo rwacu kandi urabizi ko ibintu byanjye byose mbikubwira ariko nyine ntuzabyongere ntabwo nakongera nibyo binaba imipango yacu yose ikanga utekereza ko icyo dupfana kiruta icyo dupfa ndetse sinakwanga kukubabarira ariko nawe niyo byagera ku ndunduro bikanga mbabarira ariko nawe mbabarira mfite hariya bingahe binepe ndaza tubisangiremo akantu ahubwo tugende tubisangire makara shaza ukuntu urumbi iyo tinyica Anna nikariyo asante mama ndabona rwose ibintu by'amadokima bimereye nabi mbamberimo umeze ute se kuko mwiza komera cyane meze neza se neza rutudosiye narindiho nsinya akunda nadushoje da umeze mute se wowe shanda ho ndakomeye by'iki gihe nyine byo kurenzaho sinzi ukuntu rero nyuze hano hafi ndavuga reka nkunyureho nkubaze iby'akazi uko bigenda niba nta kibazo kirimo cyangwa se niba ibintu byose bigenda neza by'akazi rero buriya niwumva ntaguhamagaye ngo nkubwira ngo hari ikibazo iki n'iki ngo iki buri bintu byose biba bimeze neza kandi urangiye kuguhamagara kuko mbona nyine hari ikintu ntafatira umwanzuro nibwo nshobora kuguhamagara ariko buriya ntaguhamagaye mba nzi byamezeruta ibintu n'uburyohe imana ishimye rwose kuvuga ko ari ugutaruka ese ari kumeze neza Shameze neza nyine nibyo nina kugiraga ngo ni bya kinyarwanda byo kurenzaho ariko handi ni amahoro nizere ko wa mugore n'umuhungu we batakiri mu rugo hariya cyangwa baracyakuzengereza shareka nkubwize kuri Anna noneho nabongeze ku irembo mbona ntabahari mbona ntabahari rwose bagiye niba ariko rero ikintu kimbabaza shaka umukobwa mwiza nkubwize ukuri akabi ni ukwirukana umuntu udashaka kumwirukana buri uriya mwana kiriya kibonye umva uruziba nyina yagendaga akagenda rwose agahera ariko umwana nibura akagaruka ni ukuri ko imana uba ufite impuhwe zirenze ahubwo zirenze reka shanya amaraga irungu reka nkubwize ukuri hana nawe ari wowe ibaze uba mu nzu wenyine ugakubita igihe kingana gutya uri wenyine nta wundi muntu muri kumwe urakize igihe cyose namaze wagira amahirwe ukabona intama y'imana yigendera nk'iriya wabura kwishima uzi ukuntu nari mwishimiye nezerewe ari umumararungu wanjye ari umumarashavu wanjye nakumva ngiye kwigunga nkagihamagara kikanganiriza kikambwira amakuru y'iwabo kikambwira muri karitsiye ko ukuntu kivugira ikirundi cyakabyarakumana ari kugira impuhwe koko ariko mu masiko reka nkubwire si kugushyiramo umutima mubi cyangwa se ngo ni ukugoshya kuko uranandika sinakoshya ariko ukwiye kugabanya kubera ko ubwitonzi bwaba wifitiye witonze ukuntu niyo mpamvu abantu bose bakugize nka kaburimbo uje wese agukandagiraho uko yiboneye na rimwe na rimwe ugomba kwihagararaho abantu bose ntibakwinjirire ese ugira ngo jyewe sinari meze nkawe muzabikubwire ngeze ariko isi yarankaranze irankaranga irankaranga ishyira ku ipani inkaranga nta mavuta inshakira ibirungo bindi irankaranga koko nisanga ko nguko shaririye numva ubundi mu buzima mba numva nta muntu wanzanaho imikino singira wembe mukire kuntu ntagire n'uza kundabageraho ariko wowe uri mahoro mana wahubwo iyo uyu butwa imbabazi siko njye kuzaka kwita akazi na kwitwa imbabazi burahari ikintu utazi
buriya imvugo nziza n'umutima mwiza ni mugenzi w'Imana. Abantu nyine nibo badutera kuba bagome no kugira imijinya no kugira gute, ariko burya kandi uwabaje imitima nta mubaje imitima ntabwo yaringanije. Hari abantu yahaye kwihangana, hari abo yahaye kuvoma hafi, hari abo yahaye kumagirwa. Ubwo rero buri muntu burya agira ukuntu ateye. Ubwo muri aho hose ndihe mvoma hafi ndihangana. Buriya ni wowe uhaze. Umva rero nkubwira umugani ubanza mvoma hafi. Wa mukobwa wanjye. Mu cyaro. Yego Rwanda. Nta mikino. Ariko Ana, warasaze. Ntabwo ari ugusara. Wamuhareje kwa nyirakuru muri cya cyaro cyo mu rutumva ingoma. Umva ntagomba kunsebya. Umubonye ngo dore umwana w'umugore aratwite. Akose umugore udafite umugabo ukuntu asuzugurwa? Uzi ukuntu dusuzugurwa? Wowe nyine ni uko ufite umugabo nuko muri iminsi mutari kumwe. Ariko umugore udafite umugabo. Umugabo uciye wese ababumvamo ngo uyu nguyu namukoresha icyo nshaka nkomanza yakingura ibyo nibyo nanga. Nanga wacishamo ijisho. Kubwo ibyo rukira cyane nicyo kihaye gutwara inda. Nikijye mu cyaro cyumve. Yego ye. Ntabwo nakomera kwa sebe. Ana uzi ko ubaye nka rya jambo ngo guhisha. Gutwika inzu se? Gutwika inzu ugahisha umwotsi. Umwotsi wanjye nawe ujyanye mu cyaro. Ugiye kumbwira yuko se batazamenya ko yabyaye. Azaza yarabyaye nta kibazo nzamwakira. Ariko batamubonye atwite. Yego ye. None se ari ukumubona yarabyaye no kumubona atwite bitandukanye. Urwo ruvugo bazavuga afite umwana nzanamurera ariko nta kibazo. Ariko rero uri n'umubyeyi gito. Mbara nkubwire Ana. Nge sinakugira inama rwose mbabwira kuri umwana mu cyaro. Sinakugira inama yo kugumisha umwana hari ahantu. Ubu se ahantu amazi banywa adatetse. Ntabwo nahakuriye. Sinahakuriye. Ibyo akeneye byose nzabimuha. Nzajyanayo ibiryo. Nashaka n'amazi nzayagure kunywa njye nyajyanayo. Nzamupakirira ibicupa bingahe. Njye mbara ku kwezi ayanyweye. Ariko icyitwa kumugarura no. No. Masiko twiganire ku ndi by'umwana turebe. Masiko nari ntangiye kumva akantu kakajinya kaje. Kandi ko kuvoma hafi. Reka nsubize ikivomesho cyanjye. Ntari kwishe pe. Kwimana numvaga nenda gupfa. Urabona hantu yigejeje. Ntibyihoresha. Nahitakaga uvuza amafaranga ngo bine kizukira hejuru nk'umuriya muhungu ngira ngo ni njye yishe. Oya kariya ko kariya ko ndaza kukanywa nijoro ntabwo ndibuka guheho. Oya reka reka unywa ko ngako gusa. Nari ntangaye. Iyo taba ari umunsi. Nanjye numvaga nkakumbuye niyo yayo dore uriya mugabo asigaye. Atakwemerera ngo unywe inzoga se? Uzajya usa twinywera ahangaha. Twigutumirira. Twari dukumburanye niyo yayo. Wewe warambwiye natumye umuntu ni ukuri ko Imana numva ukuntu nyiyamye n'ubu ndavuga kanjye kanshiriyeho. Uzi ko hari igihe nta mafaranga nabaga afite kamwe nyamuneka nyohereza tubiri cyangwa dutatu. Twa tune twawe ngo usa gutumira abatarambara. Bazigira tune. Ubu narumye. Ariko se di. Tayaciye ku ruhande. Amakuru y'umukobwa wawe cati n'umuti. Se urambwira kweri. Cati. Chati naramubuza ahantu hose. Yewe hari inshuti bigeze gukundana kera. Ndamubwira nti wambabariye sinzi ukuntu nabonye nimero y'umukobwa. Ndamubwira nti wambabariye akarambwira ati rero Chati numvise ko ngo wigeze kujya muri Kenya. Atari ku muntu babanaga muri Kenya reka nziye mubuye. Nawe ama nimero se ebana ndi harahara ndagenda ntanga 2000. Kunuza ku mwajenti arampamagarira. Numva twaravuganye nuko ati reka da yaraje ahita agenda ati ubwo nanjye numva ko aba Dubai. Ngaho tata. Ubwo mbese naramubuze negereje ndo kuzagira gutya Imana yonyine yo mu ijuru njye kubona mbona araje. Narahangayitse ku buryo nagiye no kuri cya gihungu kibitsa ikibisatsi. Ndagena kimwe cyari cyo. Igo sanga noneho asigaye abana na mushikiwe. Ngare. Ndagena nirwa nicaye ku muryango wabo. Mvuga ntumva uko bizagenda kose ndashaka kugira ngo nzamubone ndebe ko wenda umwana wanjye yaba ari hwari. Rero bambe nawe wabuye na rwanjye ndanye. Sha reka nkubwire ngiye buriya hari igihe nireba nkabona ntafite amahirwe yo kwiririra abana ngo barinde iyo bakora bashaka. Ndakumva ariko nanone se bivuga gutyo kandi. Erega buriya hari undi mwana afitemo umunani. Aho rero. Ewe. Mfite undi mwana murumuna we nkimara kubyara. Haciye nk'amezi nk'abiri. Papa we
nagiye ku isoko musigira kana gatoya papa we ahitaza aramutwara mutwara ku wundi mugore ndamushaka ahantu hose ndamura numva ko yashatse numva ko afite uwo mwana ndababura mwere yagiye yo za Kigali ngaho rero Kigali Kigali wajya gushakira he umuntu urumva umwana baragiye ndamubuze hanyuma sigara na chati abari we nkomeza kurera burera nabwirwa mfite umwana umwe ariko ni babiri afite undi murumuna we si kari keza nako kari inzobe kari keza hari gihe nicara nkatekereza nkabona n'ukuri ku Imana nta mahirwe oya wikwiheba uko byagenda kose uzanamubona ndetse n'icute zagaruka chati simbizi n'ese ko nta wahunga igeno ubwo nyine nibyo byari byaranditswe ahubwo reka twimure shaburetse buretse ngiye yo mbitekereje mba numva ntana Nana nyine ndabyumva ariko nanone urabizi neza ko ntako tutagize mu mbaraga zacu ndetse no muri icyo gihe nubwo bamugutwaye wasigaye se wicaye n'amashereka gusa nyine igituza kibyimbye ikituza cyarabyimbye nkajya nkamira hasi yego nibyo ariko warashakishije ndetse wakoze ibishoboka niko yakubereye inyamaswa akagutwara uruhinja nyuma yaho naje kumva yuko yitabye Imana inde uwo mugabo nyine yapfuye ego baba ubwo mwana rwa mukase muri icyo gihe bambwiye batari kwa muganga hari umuntu twahoze duturanye ngo aza kuza kumubona ahantu bari batuye noneho ngiyeyo sanga ngo yarayaguye mu bitaro agwa tutavuganye tutagize gute basi ngombwira umwana wanjye nimba kiriho cyangwa nimba yarapfuye naraje ndarira birandwaza ndihanagura umwana mureka gutyo nureba na chati wanjye ndamushatse ndamubura arampunza aragiye ari kuri ya disa hungiye nabyo uri yahungiye ubusa kuko n'umundi twari ababyeyi ntitwari bumujugunye yego karababaye nako gaciye muri byinshi ariko disa buraya yumvaga warakomeretse kuko n'umundi arabizi byose gukomereka sasa sinarifatanyije nawe buraya yumvaga gutengushyerega ariko buriya mu buzima ndakubwiye ngo umuntu numva numva nasana babarira ni kirya kibisatsi nicyo cyanshukiye umwana umwana wange yaritondaga kundi buraki waki kumwe uri muri akigira tedi simugutumyeho ariko hari ibintu bitari kugenda neza okay ntagutindije nagira ngo nkubwire ngo uretse nge cyangwa bose wacu mama Scott dukwiye guha raporo cyangwa nitwe tukwiye kukubwira ngo ukore iki ukaba natwohereza raporo ariko urabizi bose ntabwo bahari kenshi njye ugomba guhereza raporo ariko nawe yazi icyo yakubaza agomba kumubwira ntazi indi mpamvu Imana ishimwe kabisa kubera icyo uvuze ngo Imana ishimwe hari undi cyangwa hari ibyakuderanjaga hari undi muntu uri gusaba raporo keza njye mbona aza akambwira ngo nzajya umuhereza raporo rero nari narabe uwo nzajya mbihereza ariko namubwiye ko nzajya mbikunyuza wakabimuhereza
Keza. Keza nanone. Okay. Umwihorere. Yandubyumva. Raporo ni igomba kuyeza. Wabyumvise neza. Amaskoti yagira icyo akubaza ukakimusubiza nta kibazo ntabwo ari ngombwa ngo bibanze bicara. Ariko undi uwo ari we wese. Kimubwiraze ambasi. Nokeza nakugarukira uzamubwira uti genda. Umwohereza hano. Yego namubwiye. Yewe wari wanabimubwiye? Oh. N'ubutaha uzamubwira uti ibyo ukeneye kumenya byose bikomeje. Yego. Agenda mu turimo twabonera. Yego. Gusa ubyiteho. Yego. Kandi hano nabonye umukobwa ushoboye. Umukobwa. Yego. Ubyiteho. Keza. Ni ukuvuga ngo igipangu namuzanyeho ni kiriya. Nicyo namuzanyeho naje mpita muparika hariya, arangije ahita yinjira hariya muri kiriya gipangu. None niwo muduhamagarira tube tumubona gute? Kariho namuparitse se namamagara nta nimero yo mfite. Ajya amafaranga yose twaguhaye, twaguhaye amafaranga kugira ntutwereke ahari. None se reka mbanze mubwire, wampaye amafaranga yo kukwereka aho namuparitse. Njye ntabwo namwinjije mu gipangu. Nkweretse aho namuparitse, none se umujyane mu gipangu, moto yanjye nyitaye hariya nsanga buriya mupetitsi ze ayitwaye, urumva byagenda gute? Ntitwemere gute ko ashobora kuhari. Njyewe niho namuparitse. Twaguhaye amahera menshi. Naha ngaha kugira ngo mabayobore. Ndahabagejeje rero. Ushaka uburyo mwirwanaho namwe. Icyo akazi mwamaye ndagashoje. Gusa. Tumubona gute? Hari aho namusize mujye muri kiriya gipangu. Biki tumubona gute? Mama, are you sure? Uri tayari gutanga bintu bibi? None se icyo cyanzanye? Nicyo cyanzanye? Urabona niwe wabitanguye? Niwe wabitanguye, nanjye mbijya inyuma. Urumva yuko ntubirekera mu nzira. Ntegerezwa kukamirisha, bikamirike neza, ndamubone ibintu byose, nzosubira i Burundi byatunganye. Nagira ikindi kintu cyose gishobora kuba uri tayari nyine kurwana nacyo. Niwe ntunzi. Nta kintu kinanira jewe kabisa, nacishizemo nta kintu kinanira. Urabonye ijyanzu? Ijyanzu yasizemo rujya rugore, ijyanzu yakabaye iwacu. Yari kuba iwacu kabisa, urabona ingene ari nziza. Aho twavuye tuva ahantu umengo s'abantu bahaba, none raba. Hicaye uwundi mugore. Wowe wicara muri salo ukaguma ukina ukamengo ni cyana sinzi. Tugende je nta kintu kinanira. Je nari kubwiye. Tugende turabe. Biteze? Ni byiza sho. Hagushama nanjye warahindutse. Uzi ko neza wakureba atagira ngo nibura hari umwana wakuvuyemo we. Uzi ko abandi iyo babyaye bagenda bagata forumu ukabona ntuzi ukuntu bameze. Suwe. Wowe wagumanye agataye kawe. Nagize amahirwe. Ntabwo nigeze mpinduka cyane usibye runo ruda. Ariko n'ubundi ndimo ndakora siporo igenda ishireho burundu. Oya ntayo pe. Genda bano meze nk'ukuntu wari umeze kera. Bite se uvuye? Mvuye kureba umutayeri hano hirya. Umutayeri? Ukudodera? Ere gusigaye nshishaho ibiraka neza neza. Ubwo ntabwo uzi ko ibyo bintu nanjye mbikora? Mbese rero nabigira gute kubona tutagituranye? Usigaye uba kure yanjye pe. Ariko byo nibyo da. None se wanawugiye? Shangiye hari utuntu mba nimo nirukankamo, mba nimo shugure nyinshi ntabwo wabimenya. Mba nimo utuntu twinshi cyane. Ako se rejo tuvuge ibintu dusubira ibindi. Ubu igihe gishize cyose utaragera ahantu mba nta nubwo wumva ushaka kureba ahantu undi, ntabwo ukeneye kunsura. Gusura? Nkusura hehe ubwo? Aho mba none se ntabwo mfite aho naha. Mu rugo rwawe na Papa Scott? Cyure mu rugo rwanyina erego Papa Scott yabaye umuntu mwiza.
Ku buryo wumva ngiye naza mu rugo rwanyu. Rico reka nkubwize ukuri. Papa Scott yabaye umuntu mwiza, asigaye agira urukundo, atanga care. Umva wumve ngo mu rugo ni mu mata n'ubuki, ntugire ikibazo pe. Ayo mata yawe uyagumemo njye namenyereye ubushera. Ntago njyewe naza mu rugo rwa Imana nyagasa, nubwo nabanywa inzoga nkasinda ngasinda ibinyerekezayo nazivaho burundu. Ntago nshobora kuzi hariya mu rugo rwawe na papa Scott ke. Ubu ushatse kubaho kudakeneye kunsura. Ndabikeneye ariko ubaye utari hariya. Rega ke buri hari ibintu utazi. Ndabizi neza ko biriya bintu urimo. Singaha singaha nkubwira nkubwira n'unyumve. Uzicuza. Bitamaze iminsi myinshi ibintu nkubwira uzagenda ubibona. Aha, rico. Nutangira ibyo bintu byawe byo kuncira imanza nk'abandi bantu. Ndahita nigendera. Rega ke ntagaruka gucira imanza. Ahubwo usibye ko iteka ryose iyo umuntu avuga ukuri utabyumva. Ntabwo ngiyeyo ndimo kukubwira ukuri ntabwo unyumva. Kandi burya n'ubusanzwe amaso y'abakobwa uri mu rukundo ntabwo ushobora kubona ibiri imbere. Ariko ibi ntabwo uzatinda kubibona ke. Numvaga mfite gahunda yo gutindana nawe ariko numva urimo uragenda unzamuriramo agasukari. Byimenyere reka ntigendere. Bigendera ariko ntabwo uzatinda kubona ibyo nkubwira. Tifa, mugeze hano muti muje gukora iki? Rati niki kibaye we hano? Je narakubwiye aho uzimukira hose ntegereza kuhamenya. Nta muntu adafise igicumuro yo kwanywa n'abantu bose. Aho uzogenda hose nzokubona tu. Latifa, basi urashaka iki ngikore ariko mpa amahoro. Ubu ko namaze kugera ngaha, ko namaze kumenya aho uba, nkaba narakwibone tukaba twaramaze kubonana. Aha nta kintu na kimwe nshaka atari ugukemura gusa ikintu cyanzanye. Hey, wanyumvise? Kose keza kose nzano kuko namubwira iki? Uyo keza ni giki? Uyo keza ni giki kuri jewe kwanza uyo muntu uri kurambwira. Nta n'uwo nzi, nta n'uwo nshaka kumenya. Nta na kimwe kandi unabambawe kabisa. Umutwe wanjye ntumeze neza. Wagira ngo uzogenda wimuka aho ubonye hose nshitse ukaca wimuka nda aho ngusanze ukaca wimuka uzimuka maka usubiri Burundi. Rwanda gusa uzuruheza. Basi ati mbabarira wowe n'umwana nge ndi wenda mbakodesheje muri hoteli imesi mushaka ariko nginza dukemura ibaza aho ngaho. Ayo mahoteli ushaka kukodesha nayiki? Nge namenyereye kuba ruguru, namenyereye kuba Birimani. Nta mahoteli nshaka, nta kintu na kimwe nshaka. Nge nshaka wewe, wowe gusa ukemura ikibazo cyanzanye. Setu basira ati mbabarira reka tujye hanze tukanire hanze basi mbabarira. None utinya nde? Hariho umuntu arembye agwaye ari ndani. Yikose mbabarira mbabarira. Oya, ikibazo tugikemurira aha nyene. Ndekura ndakora iki koko? Ndakora iki? Mbwira ikintu ushaka rwose ngikora ariko umpa amahoro ndakwinginze.
Mbabarira ndakwinginze. Keza, umva Keza, Mama Nasia, nakose ibitu byawe. Urankurikira unkurikira iki wowe? Ufashwe n'iki koko? Mva inyuma. Ariko se wagiye basi ugerageza kunyumva. Gusa byemva inyuma.